babiri b'abanyamahanga, iragura umumediyateri uza gusimbura umukinnyi witwa Lamptey wagiye, mubyibuke, yaragiye ntabwo yasimbuye. Anabasigiye no ku madolari. Ego, iragura umunyamahanga nanone usimbura Lamine Ba. Aha nawe Nawe barekuye. ugiye. Ubu ni abanyamahanga babaye bane. Wibuke yuko hari umuzamu wamaze Umuzamu, kugurwa, hari Axel, umudefanseri centrale, hari babiri. Abamediyateri babiri bagomba kugurwa b'abanyamahanga. APR irarekura Omedi, bidahindutse nawe ari mu bantu bari Cyane ko bimeze kuganirizwa pe. ngo Ntabwo arekure. Ntabwo wambwira ngo urekuye Gilbert usigaranye Omedi. Iriya couloir yose bashaka Oya, kuyirekura rwose ni agomba ku buryo bagomba kugenda pe. kwiguraho umunyamahanga, bakinjizamo na Rene, niko biri guteganywa. Ubwo urumva aba abanyamahanga batanu uzaza gusimbura Omedi, barashaka n'umwataka uzaza gusimbura Mamadou Sy. So APR uko bihagaze ubu byara kugura abakinnyi batandatu b'abanyamahanga. Yamaze kugura umwe w'umuzamu, ubwo isigaje Isigaye kugura batanu. batanu, noneho ikarekura Abanyarwanda bane. Bane. Uwa mbere ushobora kugenda twamuvuze ni Barafinda. Barafinda. Undi uri kuvugwa cyane ni Ibizi Ramadani, bagomba kumuhereza. Ramazani wagomba kugenda, ari Nigendere kuvugwa Ramadhan. cyane muri Polisi no muri Kiyovu. Nigendere Cyane Ramadhan rwose. niyo batamurekura agenda iwe. Noneho hari Nasaba. abandi babiri bakiri muri Baracyareba. Haracyari bloc ivuga ati: "Ariko aba bana ko ari batoya, mwabaretse mwe bagumye ahangaha?" APR rero igatekereza yuko umwanya wari ugeze wo kugira abana bahereza chance bo mu Ntare bakaza gufasha abo ngabo. Hari n'amakuru y'umusore witwa Ndayishimiye Didier wa muri AS Kigali ushobora gusimbura Omborenga, nawe bivuga yuko ashobora gusohoka. Ubwo Alex arahaguma. Akaba backup. Alex Alex arahaguma ni muto. Hari Ntabwo ari ikibazo cy'ubuto. Hari umuntu wambwiye kandi nizeye ko Ariko bigoye Axel. ko bashobora guhita bamuzana ubu ngubu, kubera yuko bavuga bati: "Dufite Kagege uri gukura nyine, uri kugenda utera imbere, dushobora Bazane kongerera igihe kuramplasa, kirekire." Rero icyo cyaramenyekanye, ariko haribazwa ahubwo ngo: "What's next?" APR irajya ku isoko gute? Mbere yo kujya ku isoko, ubu igikurikira ni Abanyarwanda nabo bagomba gushimirwa. Abanyarwanda. Nabo baraza kugenda byanze bikunze, ko nk'aba Mbere yo kujya ku isoko, Abanyarwanda Bahaji batakinnye. Ngo Abanyarwanda bagenda, kugira ngo se bo ni kera kubatangaza ko bagenda. APR ibyo bikora kare. APR ifite gahunda yo kutinjira mu kwezi kwa karindwi yaramaze kugura abakinnyi, yaramaze no kubasezerera. Urumva rigana mu kwezi kwa karindwi. Usigaye urenze nawe kuri Shyorongi. Urumva? Budget tayari, barashaka ko iboneka hakiri kare. Twagiye, uwa Mapema. mbere ugenda ninde? Abanyarwanda bagenda, uwa mbere ugenda yitwa Ishimwe Pierre Mario, umuzamu. Urumva? Pierre Mario ntabwo yongerwa nyuma yuko Ntabwo ari yongerwa. gukira ibihaha. APR agura undi muzamu ubufatanye na Na Adolphe. Na Adolphe n'uyu Na mwana Iva. Iva. Twagiye. Ni abazamu bane bafite n'undi mwana bazanye wavuye bagomba mu Ntare. kuzamura, ariko abazajya bakina amarushanwa ni batatu. Ni batatu. Ramya N'undi Nkiko wafashe imyitozo. na Peti muremure wavuye mu Ntare, umuzamu. Ibyo ndamuzi. Bazaba ari bane. Na Ruhamyankiko na Adolphe na gardien uriya Umunyamozambike. Umunyamozambike. Ubwo ni umwana nyine Ubwo bazamura aho Pierre barakura ntabwo gukomeza nk'uko yenda- baramya Nkiko bazamuka. Urumva? Pierre se zavugwa ntirise ryikora. Izamu agomba kujyamo ntirigaragara. Zamu rye. Irya hehe? Aha ntabwo aribura Uravuga kandi ikipe iri bumusinyishe? ntarenga i Kigali rwose. Si Kigali se, ari ahandi. Nawe yava i Kigali. Agomba kujya muri Polisi. Ajya gusimbura mukuru we wabayemo. Aba ni abantu ba Ben Musa cyane bazajya muri Polisi. Kandi Pierre no kumusezera muri APR Ni umuhungu wa Ben Musa. Ntabwo azize kuba ari umuswa, kuko ntabwo Adolphe Ariko yamuri imbere. Polisi birakomeye. Azize iki se? Pierre azize kutumvira kutumva ibyo bamubwiraga. Ariko Pierre yarwaye. Baramwihanangije baravuga bati: "Pierre, ibintu byihorere." Pierre biramunanira kubyihorera. Ariko Pierre bavuga yuko arwaye. Ararwaye. Bavuga ko Pierre Gake arwaye. gake rwose. Nicyo Ati bavuze. watuje nyamuneka Ariko ati ikindi kintu buriya bamubuzaga, barabwira bati: "Niba tukubwiye ngo aba bakinnyi b'abanyamahanga, hari uburyo tuba dushaka kuba Wibararura. kubareba, bareke bihorere." Kubura abanyamahanga ahantu baba, niba babahaye inzu, bafite uburyo bazajya bareba imibereho yabo. Babakontorora, hari kamera. Wowe ugashaka kubaha indi nzu yabo bajya kubamo bitandukanye n'iyo ikipe yabahaye. Ntabwo rero byari gukunda. Ni amakosa. Ni amakosa akomeye cyane busuzugiye. Bagiye. Undi usohoka. Ariko se, ariko arabihakana Pierre, aravuga ati: "Abantu bavuga yuko njya abakinnyi nabajyanaga ngo ku Ruyenzi, Ariko se ngo ubundi hari ahantu bwo? ngo twakoraga after party." Ega Ati, njyari "Ibyo bintu njyewe ntabyo nzi." Njyari Ati, n'ikintu "Ngenda arwaye." ntemera riga. Pierre ngo ararwaye. Riga, njyari n'ikintu ntemera. Hari n'abandi bavuga wenda ngo hari Umukinnyi indi si mico umwana. ngo yavuzwe. Ujyana n'ubundi uri bugende. Yego rata. Hari igihe ujyana Icyo njye umuntu ku sinaryohera Ruyenzi. Pierre. Abo banyamahanga se n'abana n'impinja? Mba nkubwira, hari igihe ujyana, reka nguhe urugero, ushaka Usibye ko kujyana umuntu ku atanabajyanye Ruyenzi. ntabyemera. Wowe wamujyanye ariko asanzwe ajya n'i Kabuga. Urumva asanzwe ajya ni Waba Bugesera. umuntu yajyana Mamadusi. Ntabwo bishoboka ubwo se. Mamadusi mujye ko yari amaze kumenya kurusha abantu bose. Umutaramu twigeze kwihurira, Mamadusi, umubwire uretse izi komande zanyu ko zatinze, banza Akunda komande komande cyane. Riga, njye twigeze guhura. Usanga ine Umva Riga. umuntu wizana mu kabari Umva mbwire. akitumira icyakura, Urumva. uwo muntu wavuga ngo wamujyanye mu Alimentation imwe. bakobwa, wamujyanye mu bakobwa. Hari alimentation imwe Kubera aho ngaho we hano yari. za Kicukiro. Kandi Urumva, ntanabyemera. nari manyuze nta mvuganire kanyura umugati cyangwa se ngirente, nawe hari ibyo bari baje guhahamo hano hafi Kicukiro, ariko Wari ugiye kugira ngo wari ugiye ajye kureba mu moto umugati? Kugira ngo yemere, umubwire, kugira ngo yemere ugura iki? Ajye mu modoka agende. Reka tubwire. Urumva? Kugira ngo yemere ajye mu Umugati modoka wa agende, Reposi mwemera. byasabye Yavuye Masaka. yaravugaga ati: "Ariko ibyiza by'uyu mugoroba woberetse nkirebera." Undi akavuga ati: "Amasaha." Ubwo rero twari kuri Pierre mu by'ukuri. Usiye Pierre, ninde wundi usohoka? Undi ugomba gusohoka byihuse ni Nibizi Ramazan. Ramazan rwose bijyanye n'ibyo yari yanatangaje na mbere yuko zirangira. Yari abizi ko azasohoka. Yari abizi ko azasohoka, yamaze no kuvugana n'ama ekipe arimo Kiyovu na Polisi. Agomba kujya muri Kiyovu Yigire cyangwa muri Polisi, Kiyovu. cyane Ajye cyane muri Kiyovu Kiyovu. niyo rwose ifite Kiyovu yayibonye umukinnyi mwiza. pourcentage nini yo kumwegukana, kandi ntekereza ko Ariko ni Nibizi umukinnyi we yari mwiza. agifite igihe, ubwo ni ugusesa. Yewe, ni ugusesa. Yumve neza. Yari agifite umwaka, yari agifite umwaka. Gusa nyine ntiyakoresha. Niyo waba wemwe gutura umukinnyi ushaka gukora carrière, ntabwo wakuvuze ngo ndakomeza mpembwe ngo nuko ngifite amasezerano. Cyane. Shaka n'ikipe ukine. Cyane, Ramazani kandi imvune yaje gutuma binahurana n'uko yaje nta mwanya abona. Umugani, abo banyamahanga bari benshi banasimburana ku mwanya. Ramazani ntabwo yazize imvune. Ramazani yazize gufeka transfer ye yo kujya muri Canada. Murabyibuka invitation yo muri Canada? Yego. Yari Yabikoze ngo agira ngo yongereshe, ngo bamukubite amafaranga menshi yari y'umushahara falsification. mwiza. Njye nahuye n'umuntu wamukoreye iriya falsification, arambwira ati: "Byihore namwana." Ramazani yigire Canada, arambwira ati: "Ajya hese?" Urumva? Ati, Ubwo rero kandi Ramazani baramubwira bati: "Wa mwana we, ibi ngibi ntabwo ari byo, turaguhana." Buriya mu bapadiri bo bagira akantu ko kubabarira ariko ukanahanwa. Baramubwira ati: "Turakubabarira ariko uranahanwa." Ubwo rero Ramazani Umupadiri Urumva akohereza mu cyagiye rugo bimaze ibyumweru kwanga. 2, akakubwira ati: "Ariko ndakubabarira." Ndakubabarira. Urumva, bareka ndebe kandi ibyumweru 2 nzazana Ibe. n'umubyeyi. Urumva imaze kwanga kuri radiyo yakinnye, mental ntabwo uba uri tayari kuri uriya muriro w'abanyamahanga uba uri ku ruhande basimburana, Kiwanuka asimburana na Omedi na Barafinda yawe ubuze kubera ba Watara mu mutwita wangirika. Ikindi, muzehe Tarebo ngo yikundira abakinnyi bakeya. Wakomeza ngo ukunda groupe y'abantu bake. Oya, have. Niyo ko adakoresha. Arashaka Uwa gatatu umwanya. twagiye kugira ngo dukoreshe igihe neza. Undi Uwa gatatu. mukinnyi batekereza noneho we gutiza, kubera ko nawe yari agifite amasezerano, ni Iraguha Haji. Ubwo Iraguha Haji turamutwara muri catégorie ya ba Olivier Muzungu na ba Tuguma. Oya, ngo ajye Barashaka warajya muri Marine. Baravuga bati: "Uyu mwana kwita tumurekura, yari agifite umwaka, reka tube tumuretse wenda ajye muri Marine, turebe niba wenda yagaragaza urwego rwiza Barahiye tukaba Imana iri mu twamugarura." ijuru. Ninde muntu twigeze kwivuganaho muri Rayon? Uyu mugabo uzi ibintu bya Rayon, Minani. Ntuza Migambi. Migambi. Migambi Minani, Migambi, niba hari umuwinger uri underrated muri iki gihugu, ni umuntu witwa Haji. Cyane. Uyu Haji umufasha ukamushyira muri ino Rayon, iyi Rayon Sport yari arimo, urabona bino bintu ba Basane bikora bigize, cyangwa bino ba ntuza ba Yves na ba Didier bananiwe. Wala uriya mupeti ni umukozi mane. Hari ukuntu nyine umwana ureba ukavuga uti: "Ni ibintu by'imburagihe nyine, yagiye muri ekipi igihe cye kitaragera." Ariko uyu mupeti ni umwe mu bantu APR ikwiye kureberera ikamutiza aho kugira ngo ukomeze yicare. Buriya mu bantu mbona bambabaza cyane bicara kuri bench, uriya mupeti akeneye playing time, kuko mu myaka 2 azaba ari umuwinger mwiza cyane. Mbese ubu Denis Omedi arusha Iraguha Haji gukina? Nakubwira abantu Umusizo full trust ugomba ati: "Kina." Ukuyemo Omedi ugakuramo n'uyu nguyu Barafinda, bose arabarusha. Ariko Omedi uzajya Uganda ubaze izina Omedi wumve. Babagande bakubwira yuko ngo ari tara yabo ngo Omedi yapfubiye mu Rwanda. Akina cya gipira cy'Abagande, ya mipira bita ngo ni ibi bipira by'Abadage by'ibishoti, n'imipira miremire. Ni imipira Ibintu bitari miremire technical. usanga ari imipira Ibintu yo by'ibishoti, kwiruka. bya bishoti ateye Cyane. akajya muri Puskas, nibyo byahabuye One abantu. versus one Nta yakwelimina. mupira. Niyelimina, nicyo kibazo cye. Ikindi Reka buriya nawe akina ahantu akeneye buriya kwelimina. ikindi ari Bugande. Ndanabaza Ntabwo abahinga akina- nk'aba APR yagiye ntabwo batunga. akina. APR hari abakinnyi yagiye ikura za Uganda. Njye narebye APR kuva na kera, hari abawinger APR yagize bitwaga ba Vincent Kayizi, bameze nka ba Kiwanuka beza, Ba Dani wa Wagaruka. muwinger ucenga. Dani Wagaruka ba yaracengaga Dani cyane. Wagaruka ba cross, hakaba n'abandi b'ibyo bipira by'ibibaraga gusa bo bahubuhubu bibi, eh? Kuko warabonye abitwa ba Philip Sozi, ntabwo bavuga aba ngaba Omedi. Omedi ni Wagiye igiki guhuza se? ibintu. Omedi nta mupira azi. Abagande bamukunda ko batamuhamagara mu kipe Reka nta mupira. Abagande itaka ko batamuhamagara. Dore ikintu Kandi cyabaye ibe kandi ngo yaravetereye mu dore Rwanda. ikintu cyabaye, urumva kiri ni Izi Bugande ni style hari z'abantu ikintu bakiniye muri cyebwe. rero bitwaga ba Caritas Vita, ni ibintu by'ibigufu byo guhirika gusa, nta Dore ikindi kintu nta cyabaye. mupira ntawo. Dore ikindi kintu Ibyo cyabaye kuri shoti Omedi. biraho, nta mupira. Omedi nta gihe kinini twari tumuzi mu mupira w'Abagande, namwe munabyibuka, yari wa mukinnyi wavumbutse se zimwe nibyo hariya mu rugo wagira uko bamukinisha, ko buriya na système yakinagamo yakinaga n'ubundi nk'aho akina nka rutayizamu. Namwe munabyibuka, bitangiye kwanga muri APR, hari inkuru zagiye zivugwa yuko ngo uburyo yakinishwaga mu akiri iwabo ngo ntabwo ari buryo aribwo buryo akinishwa muri APR. Ngenda nabyibuka na mbere ya Tareb, hari n'ukuntu batekerezaga kumukinishanya na rutayizamu, bakabakinisha muri système isa nkaho ngo ari 4-4-2, ngo hari uburyo ngo yakina asatira, ngo iruhande rwe Kiwanuka, ngo iyo partnership n'iyo combinaison y'abo basore bakomoka i Bugande bose bavuga ururimi rumwe ngo yatuma ekipe ngo ibona résultat. Ariko umutoza aza gusanga nta mibare ukora iremereye, ntabwo ushobora gukora ibitego bibiri muri match cyangwa kimwe, bagero baramwihorera. Ariko nacyo kibazo cyagiye kinabaho buriya muri aba bakinnyi bo muri East Africa, bisaba no kwitonda cyane. None se ninde mukinnyi uheruka kuva i Bugande akagenda akaba inyenyeri? Reka ntawe. Nawe. Ibaruwa kitubwira wabasoje. Dusigaje umwe, twavugaga kuri Haji, nawe ugomba gutizwa. Nibyo biganiro barimo bareba ikipe bamutizamo, cyane cyane nka Marine. Hanyuma undi mukinnyi bisa naho byagoranye nawe kugira ngo barebe uko baza kubikemura, ni Mugisha Gilbert. Baravuga ati Mugisha gusoza saison, gusoza shampiyona BK Pro League nta gitego utsinze ni ikintu kibi cyane uri umuwinga. Urumva, gusoza nta gitego utsinze, ati nubwo twakuvugira wenda kugira ngo wongerwe amasezerano, ariko biragaragara ko statistiques zawe ziri hasi. Urumva, mbibutsa ko uriya munyamakuru wavuze ko Gilbert yatsinze ibitego 10 mu myaka 10 atari byo, ko Gilbert byonyine muri Pépinière yatsinze bitandatu, ava muri Pépinière yatsinze bitandatu, ajya muri Rayon yari yatsinzemo bine n'10, kandi muri APR amaze gutsindamo ibintu. Urumva ariko ko yamubeshyeye. Ariko iyi saison asoje shampiyona nta gitego asize muri shampiyona, kandi mu by'ukuri yagiye abona umwanya wo gukina. Baravuga bati rero gutunga umukinnyi nk'uwo, ushobora kuba wenda hari ibindi bibazo wagiriye hano, wajya ahandi ugashakira ahandi. Gilbert nawe baravuga bati reka tumurekure, turebe uburyo twazana undi munyarwanda mwiza uri mu bihe bye byiza akaba yafasha, cyangwa n'abana bari kuvuga ba Rene n'abandi nk'abo ngabo. Ariko Gilbert nawe baravuga bati reka tube tumurekuye ajye gushakira ahandi, tusa n'umukinnyi ufite fraîcheur physique, ufite freshness, ugomba kongera imbaraga mu busatirizi bw'ikipe ya APR, w'umunyarwanda ufite level nziza kurusha iya Gilbert, ufite upgrade kuri we. Ubwo rero batekereza ko nawe bagomba kumurekura. Urumva ko ni abakinnyi bane b'abanyarwanda APR igomba kurekura, basanga batatu b'abanyamahanga bakaba barindwi. Ubundi baravuga ko nibarekura Wibagiwe abakinnyi Ombolenga. 10. Ko wibagiwe Ombolenga. Barenga na rimwe. Abantu ntibakimwibuka rega abarumva biba binagoye. Murenga- Wimurenganya. We nagomba kumukurikiza kuri Pierre ko nagomba Wimurenganya. kuzamuka Ombolenga agomba mva inyuma kugenda. nzamuka. Wimurenganya, wirenganya mwene data. Ombolenga Yabikoze. yaribagiranye burundu muri APR. Urumva rero nawe ugomba kumurekura, ni ibintu Ubwo by'abana. Barafinda se bimeze bite? Yabigarukagaho. Nibyo navugaga. Nibyo soreje. Vuga ni Barafinda, baramureba bakabona n'umukinnyi iyo akina yaba ari muri APR, Ibyo byaba ariko barareba bakareba rero. bagasanga nta Njye nicyo statistique. kintu kimbabaza. Harimo abantu muri APR bamwe bavuga bati yakagumye, abandi bakaba bati ntabwo yakagumye. Ariko mu by'ukuri APR, nkurikije ibyo numva yuko ngo izagura abakinnyi b'abanyamahanga batandatu, ubu yamaze kugura uwa mbere w'umuzamu, bavuga ko bazagura umudefanseri central umwe, ubwo bakaba babiri, bakagura abamediyateri babiri, ubwo bakaba bane, bakagura umuwinga bakaba batanu, n'umwataka bakaba batandatu b'abanyamahanga baza gusimbura n'ubundi abanyamahanga yari ifite. Ubwo iyo tuvuze abo bazasimbuza, umuzamu yaje gusimbura Paveri, umudefanseri azaza gusimbura Suwani, umumediyateri umwe azasimbura Lamptey, uwundi asimbure Lamine Ba, umuwinga umwe agomba gusimbura Omedi wamugarutseho ko agomba kugenda, Cyane. hanyuma umwataka agomba gusimbura Mamadou Sy. Hanyuma aba bana b'abanyarwanda twavuze, aba banyarwanda bazasohokamo, hari abana b'abanyarwanda bazabasimbura, harimo nka Rene wa Kiyovu ushobora kuza gusimbura Barafinda mu gihe yagenda. Uko biri kose izaba yiyubatse nigura neza. Gusa nyine uko bigaragara n'uko bimeze, amakosa navuga ngo yakozwe mu kugura abanyamahanga bamwe na bamwe batari beza, ubu nta gihe wagura abakinnyi bose ngo bamere neza. Harimo flop. Ubu se hari icyizere Ariko bitanga ko bazarebe biri buhinduke? Babonemo abazima. Biratanga icyizere ko biri buhinduke, kuko njye ni nazo mpungenge mfite. Birashoboka ko ubu Kuba barekura abakinnyi badakina, njye ndi pour nabyo, kuko buriya ni nacyo kintu cyica ama ekipe. Kugumana umukinnyi w'ingwizamurongo udakina ntabwo ari byo. Kuba babagurisha bagashaka abandi ni byiza. Ikinyarwanda Ikindi kuri kirakabya. Urumva? Ngwizamurongo. Utuma umurongo wuzuye. Oya, Ikindi umurongo wari wuzuye ubwizabuza. Ubwizamo. Ushatse uvuyeho ntacyo bivuze. Urumva, kuri Irene, kuri Irene Ngendipuru, nabyo gucyura Irene ni ikintu cyiza cyane kuri uriya mwana Ahubwo akaba bafite ni bumwe. Ese Rene Wazakina. si profile ya Haji? Cyane, ni bamwe. Adesha, oya. Ni bamwe None se rwose. uraza kureka rega niba aje agiye Umuzanye ngo abanzemo. na Barafinda agiye, oya, nawe yaba Niba ubona abizi. tubamuze ngo abanzemo, bumuretse abari ahantu akina. Ahubwo njyewe nta Nugera ahantu Haji. uri umubanza, Namwongera ari playing bugumuze. time. Dore ikintu ryari Hey. riga hari Nuko ikintu nakuzana wavuze. Rege nakipinga Haji nkamwongera playing time ahubwo. Riga, dore ikintu gikomeye. umutoza kumuha iminota. Wavuze ngo Tarebu ntakunda Swadi nini. Tarebu uko ntumvishe mu bagenda ariko. Tarebu nta hantu ashobora kujya. Tarebu uko ntamwumva mu bagenda. Birarura. Kare, kare, kare. Njyewe rero ahangaha Umuyaga hano uravuga ngo Shyorongi Wasanga nyirimo. ariko nepa afite zandari. Njyewe rero uko bimeze, Ndikubwire neza. APR Nta nubwo Tareba azongera vuba aha. Umva ukuntu Tareba imeze. ashobora kuba yaramaze no kongera ahubwo yaragiye muri vakansi. Umva Tareba ukuntu bimeze rero. Tareba baramwemera. Ijambo yafashe turi muri senior officers mess, kugenda byihuse. Nkubwire Ijambo impamvu. yafashe yahawe. Uko Njye nivuganiye n'umuntu uri mu Yego, bantu arahari batanu cyane. muri APR, sindi bumuvuge, ariko n'umwe mu bantu banini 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 twaraganiriye. Uravuga ngo sinaje, ariko njye mba mpari, ibintu bya APR njye mba mbirimo gake gake. Yarambwiye ati: "Koresha ubwenge, ntuvuga ko yize gutoza yewe. Umutoza atwaye ibikombe bitatu byose by'imbere mu gihugu, uravuga ko atari umuhanga ute?" Ndavuga n'iby'imiturire, ati: "We nibyo bya technique byanyu, twinjire mu ngingo zifatika. Mukeba yarakubiswe, ntiyakubiswe?" Ndavuga ntiyaragaritswe, ariko ubwo aravuga Rayon Sport, aravuga ati: "None se uramubaza iki?" Ibikombe yarabitwaye cyangwa? Kimwe mu Ndavuga kimwe mu niba bintu muri ukina APR nabi, arambwira ati: biguhesha "Gukina nabi amasezerano. ni iki?" Kimwe mu bintu muri APR biguhesha amasezerano no gutsinda rero bibamo. Ariko rero Naravuze ni njyewe icyo ntabwo ari Iremereye umupira cyane. mwiza, Ariko arambwira ati birumvikana, si no mu bibarirwa Rwanda gusa. Bro, None se umva Tanzania mbabwire. watsinze Yanga muri Simba wakirukana? Umva mubwire. Ariko Barabirenze. gutsinzira kwirukana. Umva mubwire. Muzehe Tarebu. Tugomba kubyakira Umva gutyo. Abantu mubwire. twavuze ngo agende, ahubwo Oya. tuzamusaba imbabazi azaramba i Kigali. kuri iyi ngingo. Yewe, nsoza kuri iyi Ahubwo ngingo. natubabarire. Ibi bintu byakabaye bisa nkaho bitakirebwaho, cyangwa se APR yifuza kubaka ekipe buri wese yakwishimira umwaka w'imikino ko wagenze. Ntabwo ariko mbona byakabaye bigenda, kuko urazana abandi bakinnyi nibyo, n'abagiye bagiye, ariko uzahore wizenguruka muri iryo zingiro. Ko Tarebu twese twarebe byagezeho n'umufana, tubwizanye ukuri, uri ku kibuga bisaba ko bakomakoma akababwira ati: "Mureke umutoza atoza," ariko babibonye ko ikipe umupira utagenda. Nushaka uzane nde, Tareba ari hariya. Nakubwiye ngo umutoza utinya effectif, abatoza bari moderne ni wa mutoza unyura ufite imibare uturuna effectif, ubasha gukina umupira ukabona uragenda. Abakinnyi ba APR, sinzi n'ubuyobozi butabireba ko n'abari abahanga bameze nk'abaguye muri kose. Rugaju. None se bose nuko ari abaswa Hans bagiye Flick bagwa Hans muri Flick kose. mu gihe cya perezida yari yatwara. Tarebu na Ariko muri Barca arerwa cyane kubera iki? Ararasa Real. Reka Tarebu ejo nzasesengura imitoreze. Tarebu niba ari ingingo mubona yaganirwaho yo kuba yagenda, tuzayiganire. Rwose yagenda. Ejo tuzaganira kuri Tarebu. Ubwo mu bakinnyi bashaka kujyamo, Reka twinjire muri Kiyovu. abakinnyi bashaka kujyamo, turi dusoza. Ku makuru mfite barambwira ko uyu musore witwa Mukire Confiance ushaka kumuvana muri Marine akaza agakina, urumva? Ukire se asanga Mukire bano ba Confiance. uyu muhungu wavuye muri Gasoge nawe uta rega hari bariya ibintu bariya bari byinshi kugenda byo bajya ku gukora. ruhande, iyo bari kuzanira abandi uri kugenda ujya ku ruhande buriya niko Mukire None se Ishimwe Umudefanseri. Abdul, uretse nkubwire, ufite Ishimwe Abdul, wumva uburyo imibare ibiteye ubwoba. Yabikoze Ifite Ishimwe Abdul, ufite uyu wavuye muri Gasogi, ufite Yunus. Abakinnyi baza muri Uretse Clement. tukabashyira ejo Ufite imbere. Clement. Ufite Clement. Turashaka kujya muri Kiyovu no muri Rayon. Cyokora APR Clement tuzayireba. ntarongera. Reka tubabwire bane bagiye kongera dusoreza. Tubishyire ejo. Bane barimo Claude niyo mugabo, barimo Kagege, barimo Yunusu, barimo Kagege baracyafite umwaka. Yeah, bafite. Abashoje ni Yunusu, ni Clement, ni Claude na Ruboneka. Abo barashoje, bagomba kongererwa, ariko Kagege afite umwaka, nawe barashaka ko yongera umwaka we ukirimo kugira ngo bongere nyine yongereho nk'indi ibiri. So muri rusange abo ngabo nibava muri Egypt, kuko niho bagiye, bagomba kugaruka Mukire bahita barashaka kujya bamukoresha kuri kabiri, by the way. bashyira Bashaka kumuzana n'umukinnyi kuri kabiri. urupapuro ku mukono. Wazanye Didier muri AS Kigali agakina kabiri, wazanye Ntwara Asumani ukamucyura muri Kiyovu. Didier narabajije barambwira bati cira birarura, kandi nabajije mu nzego zibirimo neza, arambwira ati: "Didier aracyari muto cyane, banza umureke, ibyo gushyira urupapuro ku mukono n'ababyihoreye." Nyine numva wanazana Ntwara Asumani. Tujye muri Kiyovu, tujye muri Kiyovu. Kiyovu, Emedi ageze aha ngaha. Emedi, ndabona badashaka kuva muri APR, ngiye reka nkujyane muri Kiyovu, kuko niyo uvugira. Ikaze mu rugo rw'imikino, umeze neza? Reka mbashimire ku mwanya muduhaye, meze neza cyane, ndaryoshye kabisa. Ni amahoro. Ntabwo ari amahoro, ntabwo ari amahoro. Byagenze gute? Ntabwo ari amahoro. Umujyi Byagenze gute? Umujyi urimo gutuma duhumeka isigane. Mugize Ni amahoro ahari muri Kiyovu. Ahandi ho byari sawa, tuvuye mu minsi mikuru murabizi, ariko singiye kubabeshya, twanashoje shampiyona neza. Ibyo ngibyo twarabyishimiye, turacyanabyishimira kugeza none aha ngaha. Hari na gahunda, abantu babyumve, yo kuzakira abakinnyi n'abatoza kugira ngo tubabwire ko baduhaye umusaruro urenze uwo bari barasabye. Uti umujyi uratuma duhumeka insigane kubera iki? Ubundi urabizi, iyo umuntu Insigane. iyo umuntu Insigane. Insigane. Ubundi iyo umuntu ari umunyamujyi, ikintu cya mbere burya yiratana ni ikofi. Ni kofi. Ni ikofi. Ntabwo ushobora kuba mu mujyi ukennye. Umujyi wubatse amafaranga. Kimwe rero mu gishoro twari dufite, ntabwo ari ibanga, nahoraga mbivuga hano uko nazaga hano. Twaheraga ku mafaranga umujyi wabaga uduha buri mwaka. Umaze imyaka ingahe uyabaha? Imyaka ko ibaye myinshi, uziko guhera muri 2015 umujyi wo ni imyaka 2. Ndavuga umujyi nyine. Umujyi umaze imyaka, guhera 2018, umujyi umaze imyaka 7. Ese nyuma y'imyaka mbere y'imyaka 7 ntimwari mukomeye, ntimwari muriho? Twari turiho, ariko uburyo twari tubayeho nabyo abantu babyumve. Kiyovu Sport kuva yabaho yabayeho buri gihe ikoresha amafaranga aturuka muri leta. Kuva yabaho, kuva izina rya Kiyovu, abantu babanze babyumve, ni izina twiswe ubundi n'akarere ka Nyarugenge. Niko kari akarere cya komine Kiyovu, iba komine Nyarugenge, ibaye komine Nyarugenge. Urumva amafaranga n'ubundi turacyakomeza kuba duhera kuri ayo ngayo. Abakinnyi bose Kiyovu Sport yatunze, navuga ko igishoro twaheragaho cyabaga ari amafaranga yaturutse muri leta. Icyaje kubaho rero, uturere twambuye autonomie financière, abantu barabizi, guhera muri 2018. Nibwo rero parrainage yaje kuba hagati ya Kiyovu n'akarere ka Nyarugenge, baduhaye umujyi wa Kigali, tukajya tugira amasezerano ya buri mwaka, ariko ashobora gusubukurwa cyangwa se urumva ni nko kukubwira ngo nuyakoresha nabi za bimwe mu mpamvu ituma dutandukana nawe. Twarigengesereye rero, raporo za buri mwaka, birumvikana ntabwo mwakongera amasezerano mu mwaka undi udagaragaza ko yakoreshejwe neza. Twaje gutungurwa rero n'ibaruwa twabonye ejo bundi, tariki ya 1 z'uku kwezi kwa gatandatu, itubwira ko tariki 30 ngo wahekwaga zigenza. Dusanga rero tutari twiteguye, twari tukiri rwose, si ntabwo ari ibanga, twari tukiri ku ibere ry'umujyi, tunabyigamba, tubyishimiye. Iyo minsi rero baduhaye 30 iduteye ubwoba, irimo no kutwibagiza gahunda twari turimo kandi zubaka. Turi muri database ubu ngubu, kuko nabyo abantu babyumve, Jairuti kugira ngo ize gukorana n'aya makipe yemeje, mugomba kugaragaza imibare y'abantu mufite, kugira ngo nibajya kugena imyenda bazagurisha bazashingire kuri database muzaba mwaraberetse. Icyo kintu rero twari turiho, ku buryo muri iyi weekend twari dufite gahunda yo kujya i Rwamagana, ariko kugeza none ahangaha nibura abo tumaze kubarura barageza ku 51,000. Ariko ubundi intego twari twihaye, twari twavuze ngo turazenguruka igihugu cyose kugira ngo nibura turebe ko muri miliyoni 14 z'Abanyarwanda nta miliyoni ikunda Kiyovu Sport ihari. None se eme, gahunda yo kwigira kuki mutayirebaho? Kuki muvuga ngo mufite ubwoba nuko umujyi wa Kigali wahagaritse ibi n'ibi, wabacukije? Ariko se gahunda yo kwigira kuki mutayitekerezaho nka Kiyovu Sport? Buriya gahunda yo kwigira nta nubwo mu Rwanda yigeze iza umunsi umwe ngo abantu bahite batangira bigenze, oya. Urabizi, niyo umwana ugiye kumukura ku ibere, urabanza ukajya ushyiraho igikakarubamba, ukamwereka ko atari ryiza, ariko nabwo ushaka ikindi gishobora kuzatuma za ntungamubiri zavaga mu bere, birumvikana, zitamugwingiza. Uyu munsi rero muri Kiyovu Sport, twe impungenge dufite nta nubwo ari izo, ari za amafaranga, kuko n'ubundi ni n'umwanya mwiza wo gushimira abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport. Urebye amafaranga ikipe kugira ngo ugere kuri uyu mwanya turiho wa gatatu ikoresha, ntabwo ashobora kuba ari munsi nibura miliyoni 800. Urumva rero 150, twe turakubwira ngo ni igishoro abantu baheraho, ariko n'ubundi biramutse bakonfirimye ko ayo mafaranga koko, twe ko ntabwo turabyemera kugeza none aha ngaha. Ntabwo murabyemera. Ntabwo twari Mutaremera. Kuki twabyemera. mutaremera? Impamvu tutari twabyemera ni ukubera yuko Ibiki? amafaranga miliyoni 150 umujyi waduhaga, ahubwo turimo Ntabwo murabyemera ko yakuweho? Turasabwa gukoresha ibishoboka byose ngo turebe ko yakwiyongera. Murabyemera? Ntabwo turimo kumenya. Ntabwo Mwemerewe byumvikana. kutabyemera. Ni ukuvuga ngo None se niyo umuntu yaguhaga amafaranga akayahagarika, akayaguhereza nta tegeko rimutegeka kuyaguha. Uvuga yuko gute utemera yuko yayahagaritse? Urakoze. Icyo turiho turavuga kugeza none ahangaha, niba yitwaga inkunga, ntacyo twaguraga. Uwaguhaga inkunga ntafite uburenganzira bwo kwihagarika se? Ariko iyo hari impamvu zituma za nkunga bazigwa, izo mpamvu zitari Impamvu zavaho. ni izihe? Impamvu ni ukubera ko ikipe ni uy'umujyi. Nabibabwiye, ikipe ni iy'umujyi. Ni umujyi wa Kigali. Ikipe ni iy'umujyi Wa Kigali. Gute se? None se ndashaka imbabazi, yaba AS Kigali, yaba ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali, yaba na Kiyovu, umukuru ni Oya, ibyo Oya, iby'ubukuru bireke. We navuga ngo yavukiye muri Mu Kigali. buryo bw'imimerere. Mu buryo bw'imyandikire. Ejo muri RGB. Ejo umuvugizi w'umujyi wa Kigali Iyi yari kipe hano. ni iy'umujyi. Bo ubwabo bavuze ko nta kipe bafite. Naramwumvishe, yakoze Bashobora n'ikiganiro. gutera inkunga ikipe, Yakoze bakaba ikiganiro partner, cyiza, ariko nta narabikurikiranye. kipe bafite ibitirirwa. Mwebwe mufite uburenganzira bwo kwitirirwa umujyi wa Kigali. Oya, ubundi mu buzima gatozi dufite twebwe, ni ahantu hamwe bigaragaza ko ikipe ya Kiyovu Sport igomba kugira umwe mu bayobozi mu mujyi wa Kigali. Niyo mpamvu badashobora kwiyita iyabo, banemerewe kugira. Si ibyo nyine. Nibyo ndimo ndakubwira. Si iyabo. Reka mbidefande. Bagutera inkunga, ariko si iyabo. Ntabwo uri bubyumve, nyirabwo muri kumwe. Reka mbidefande mu byumve. Umujyi wa Kigali kugira ikipe kugeza none ahangaha byabayeho, bimaze imyaka myinshi. Guhera muri 2007 bari bafite ikipe. Batunze PVK, batunze Nuza. Restade. Resitade, amazina menshi cyane. Buri umujyi wa Kigali, kugira ngo ugaragaze ko iyo kipe yari niyabo, reka iri tema babahaga ibibanza hano i Kagugu. Muzabaze bacisha, azakubwira niwe wayitozaga. Abitwa ba Burahima, abitwa ba Karimu, reka iri tema babahaye ibibanza hano i Kagugu, ko icyo gihe nta n'amafaranga yari ari yo kubaha kipe. Rero kuba umujyi wa Kigali wagira ikipe no kutubwira ngo twiyunge n'ayo ma ekipe, Kiyovu ntabwo yari kubyemera, kubera yuko turaba duteje n'ubushomeri rega mu bakinnyi. Amakipe atatu bose ni abakozi. Nubagira ikipe imwe, abakozi barasigara ari 40 kandi bari 120. Twebwe rero statut yacu itugenga, nongere mbikubwire, Rugaju, statut yacu itugenga, Kiyovu Sport ni iy'Abayovu, ni iy'abanyamuryango ba Kiyovu, ni iy'abakunzi bayo. Ndimo ndakubwira ngo inkunga twabonaga twebwe, hari impamvu nyinshi zituma izo nkunga twazibona. Ahubwo icyo nicyo wavuga. Hari impamvu Wavuga uti nyinshi. umujyi ntukwiye kuyikuraho kubera impamvu izi n'izi n'izi. Voilà, nibyo nshaka Ariko ntibavuga ngo kubabwira. ni ikipe yabo, ngo ntimunabyemere. Oya, icyo nshaka kukubwira cyo, umva nkubwire. Barezone, baha impamvu wenda nk'eshatu dusoza. Babwire nk'impamvu nk'eshatu ubona wowe nk'umukunzi wa Kiyovu, nk'umuvugizi wa Kiyovu, nk'umuturage w'umujyi, nawe uri mu baturage b'umujyi, nk'umunyarwanda wemerewe gutanga ibitekerezo, kandi turi mu gihugu kigendera ku mategeko na demokarasi. Icyo we wumva cyagashingiweho kugira ngo inkunga ya Kiyovu igumeho, impamvu eshatu Murakoze twisoreze cyane. ikiganiro. Impamvu ya Noneho mu mugera baba bakumva baze gusuzuma koko niba izo mpamvu ikipe ya Kiyovu yakubwiye wenda mwaza kuvugira kuri radiyo y'igihugu zumvikana. Murakoze cyane. Ni byiza cyane gutanga ubutumwa kuri radiyo nk'ingi bikurikiranwe n'isi yose. Impamvu ya mbere, nagira ngo nkubwire yuko muri gahunda za leta zikwiye kuba zibatwara amafaranga, izabashije kugerwaho Kiyovu Sport yazigizemo uruhare. Aha ndashaka kuvuga kugarura Abanyarwanda mu buzima busanzwe, kuko nyuma y'uko Jenoside yakorewe Abatutsi yari irangiye, niba mubyibuka neza, icyitwa siporo cyahawe iki? Cyahawe imbaraga zihagije. Imwe mu ma ekipe yahise yitangiza rero ni Kiyovu Sport muri uyu mujyi. Icya kabiri, urigiye kujya kureba no mu bindi Icyo bikorwa. tukigire kiriya, Kiyovu Sport ubwo uravuga yuko nyuma y'icuraburindi ryabaye mu Rwanda rya Jenoside yakorewe Abatutsi, yafashije mu gutuma Abanyarwanda bongera kugaruka mu buzima busanzwe, bongera kwishima kubera imikino. Icyo ni icya Uravuga mbere. uti dufitanye igihango N'umujyi wa Kigali. n'umujyi wa Kigali, nk'abantu bongeye gufasha mu gutuma umujyi ususuruka. Umujyi ususuruka. Ntibakabaye babyirengagiza rero aka kanya turi mu bibazo, dufite n'amadeni ya FIFA ya miliyoni 77 z'abantu tutarishyura, ngo idutererane. Ntibatuzirikane nk'abantu twabanye. Icyo Iyi ni iya kirumvikana. mbere. Ntidutererana Iyo mu ni bibazo impamvu ya mbere. twarabaye. Aho ndakwemeye. Impamvu ya kabiri, Kiyovu Sport yagize uruhare mu gusubiza abana b'Abanyarwanda, sibyo, mu mashuri, kuko hari igihe cyageze dufite Nkusi na Mayeri barishwe muri Jenoside. Condition zo kugira ngo uze gukina mu makipe y'abana ya ba Kiyovu, ariko ugomba kubanza kugaragaza ikigo wigaho. Mu gihe rero abana benshi bari barataye amashuri birirwa kuri Club Rafiki, uwo mubare wagabanutse kubera ko urwo ruhare twararugize. Strategy nta yindi. Umujyi wa Kigali wifuzaga yuko hacika ibintu by'ubuzererezi n'ubwomanzi, ushaka abana bajya mu ishuri. Yego. Kiyovu Sport Yabigizemo uruhare. muri academy yanyu. Mwafashije umujyi mu kwankadira abana. Icyo ngicyo Si ikintu Uvuga ngo mwarwanyije ibyo icya bita gatatu. school drop out. Icyo Kiyovu turacyemera. Sport yagize uruhare mu kumenyekanisha iki gihugu ko umupira uhari, kuko umukinnyi wa mbere w'Umunyarwanda wagiye gukina ku mugabane w'i Burayi w'Umunyarwanda mu buryo bwemewe n'amategeko yagiye aturutse mu kipe ya Kiyovu Sport. Icyo nacyo ndumva Kiyovu twakivuga. Sport ifite amateka akomeye mu mateka y'umupira w'amaguru mu Rwanda, ku buryo ari ikipe itagomba kwirengagizwa n'inzego z'ubuyobozi mu gihugu mu bijyanye no kuyitera inkunga. Icya nyuma Ubwo rero, mujye. Giterekeho. Icya nyuma rero nshaka kubabwira. Ndaguha n'aka bonus. Urakoze cyane. Icya nyuma nagira ngo mbabwire ko ibikorwa bya politike byose muzi bisaba ko abaturage babonana. Mu izina ry'umuryango wa Kiyovu Sport, igikomeye kurusha ibindi bari amatora. Uhereye muri 2003 rero kugeza ku ya nyuma aheruka uyu munsi, nimujya kwitegereza amafoto yari ahari, muzabona bana n'abakunzi ba Kiyovu Sport bagiye gushyigikira ko ibyo bikorwa Mobilisation bigenda neza. izo arizo zose igihugu Zose cyashaka gukora. zabayeho, kuko ndagira ngo mbabwire yuko Wari umuvugizi wacu wa guverinoma wungirije yarabiririmbye. Urakoze Aremu cyane. Kurarinda Nyamirambo hose Banderole mujya mwumva. zose za Kiyovu muzi zabayeho Ni iyanyu. ziri mu zagize uruhare mu kubaka ubwihugiko. Reka bongere aka bonus: bibashyira mu bwigunge nka Nyamirambo, ntibabahe ku mafaranga. Umujyi ufite amafaranga. Si icyo kintu, si icyo kintu ngukundira kureba kure. Eme, turagushimiye. Icyo tuzakora rero, Ndamusabiye nubwo atari njye uzayaguha. icyo tuzakora nta kindi, abantu batavuga ngo Me nabareba ijisho uko mumeze ryiza. nk'abategeka, ntabwo dutegeka, turakomeza twebwe umuvugizi Murasaba. yaravuze ngo imiryango irafunguye. Turakomeza nk'abanyamujyi gutakamba, tubagaragarize n'icyo ayo mafaranga yatumariraga. Dufite icyizere yuko njyanama y'umujyi Soje neza rwose. n'abandi banyapolitike babona ibyo byose, kuko hari abayibona kuturusha, bazagerageza kubwira umujyi ati: "AS Kigali igume mu Muri kazi." priorité nyinshi afite ubwo. Yihangane.